Bamwe bati urongesha, abandi bati akabaye icwende ntikoga, abandi bati iyo mikoshi yawe ntayo dushaka, abandi bati nibagukurikirane, abandi bati urimo uraroga urubyiruko. Aya ni amagambo y'abantu batandukanye ari kugenda avuga kuri Porofete Joshua nyuma y'aho atangaje ko ashyize miliyoni 100 hanze ku muntu wese uzamwita umukire. Aya ni amagambo yatangaje mu minsi yashize, nyamara ubwo urubyiruko rwabisamiraga hejuru rukaba rwatangiye kureka imirimo rwakoraga ngo rugiye kuvuga amazina y'uyu Porofete Joshua, ngo ko ari umuherwe, ngo namara kuvugwa mw'ayo mazina ngo baraza kuba bamuha amafaranga. Uru ni urubyiruko rwasariye kuri TikTok, urundi kuri YouTube, ngo kugira ngo rubashe kuvuga Porofete Joshua ko ari umukire, narangiza amuha amafaranga. Gusa abahanuzi bamwe cyangwa se abaporofete bandi, ndetse abapasitoro n'abakidikoni ndetse n'abasenyeri mu matorero atandukanye, bavuga ko ubu buhanuzi cyangwa se ibingibi Porofete Joshua arimo gukora ntaho bihuriye n'ijambo ry'Imana, kandi bakomeza bavuga ko yakagombye gufata abakene mu itorero asengeramo, nimba mu by'ukuri asenga, none agafasha abapfakazi n'imfubyi aho gufata amafaranga ngo ayapfushe ubusa. Mu gihe inzego bwite za leta zivuga ko mu gihe ukoresha aya mafaranga cyangwa se ibirango by'igihugu nabi ushobora kuba wabibazwa. Mbere ubwo Porofete Joshua yafataga amafaranga akajugunya, RIB yaramuhamagaje none imugira inama, nyuma aza gusaba imbabazi. Abaturage bati nyamara mwibagirwa vuba. Ese ubundi wagira amafaranga wagenda uyarata uko nguko? Bamwe bati aya mafaranga ni ayo kwa shitani, abandi bati ibi ni ibitambo ashobora kuba yatanze ku muntu wese ushobora kuvuga izina rye, yarangiza akamuha amafaranga, amafaranga akamubera intumbero y'uko yazajya kwa shitani igihe yaba amaze gutangwamo igitambo. Gusa abahanuzi batandukanye nka ba Solange bavuga ko ubu buhanuzi cyangwa se ibingibi Porofete Joshua arimo gukora mu by'ukuri atari intumwa y'Imana, kubera ko intumwa y'Imana cyangwa se umukozi w'Imana afasha abakene, abapfakazi n'imfubyi, kandi ntabwo asesagura ibyo yahawe, ahubwo abikoresha umurimo w'Imana. Gusa reka tubasabe, niba mutarakora subscribe, mukore subscribe kugira ngo ivideo yose dushizeho mubashe kuba mwayibona, kandi mu by'ukuri ibyo dukora byose twizere ko mudushyigikira muri byose. Turabakunda, muri ab'agaciro. Wumvishije iyi video igufashije, wayongerera abantu ukayisangiza abandi kugira ngo babashe kugubwa neza.